twongeye kubasuhuza abakunzi ba Rwanda Burundi TV aho muherereye hirya no hino inyuma muri background murumva Hakizimana Jean Pierre aho turi kumwe imbere na mugenzi wacu ugiye kudufasha Karanje mbasuhuza abantu bose bari nize komeze neza kandi discussion turi gukora ku bibazo wateguye tuzibanemo neza murakoze Rero muri iki kiganiro turarebera hamwe amakuru yagiye asohoka ku ntambara ya Kongo turebe ibihavugwa noneho turi bwaze gusimbukira ku byatangajwe na ministri w'ingabo mu gihugu cy'u Burundi turebe naho uko byari bimeze noneho ikiganiro kigana ku musozo uri bwatunyuriremo ibyasohotse kuri le contre-offensive mu ntambara yo muri Ukraine nk'ibisanzwe Dukomeze rero turebe ibyasohotse ku ntambara ya Kongo harya wowe ubundi iriya ntambara yo muri DRC yita ngo iki ihuza nde nande iriya ntambara yo muri Kongo ngira ngo abantu bayizina bitewe n'uwo bafana umuntu ufana Tshisekedi yashaka kuyizina ashaka n'ufana M23 nawe yasanga yafite uko ayita ariko ngiyewe kwa konzi ko ari yamabuye no kuvuga ngo ni intambara ihuza Museveni na leta ya Kongo niko nge nyita noneho abandi bose ubonamo ni za neighborhoods haruvuga ati Museveni atsinze nubwo nyine arimo araharanira kuzuza inda ye nange nabigiramo inyungu noneho hanuvuga ati nange Tshisekedi aramutse atsinze iriya ntambara nange nabigiramo inyungu bose bakahita baza muri iyo ntambara noneho impamvu mba mvuze Museveni simvuga Uganda nabyo bifite ubusobanuro urumva ushaka kumbaza ati kuki ataba ari Uganda na Nakongo Nuko Museveni intambara zose arwana ntanu ziba zihuriye n'igihugu. Ntahantu rwose ziba zihuriye. Nuvuga ngo ashoze intambara ku giti cye. Yego. None n'uzabe n'abasirikare yoreza nta mudepite wabyemeje. Kuko buryo igihugu yo kigiye guhaguruka za nzego zose zigira uruhare muri iyo ntambara. Ku buryo yoreza n'abasirikare wabanje kubaza inteko. Ariko Museveni UPDF nta muntu abaza koheza abasirikare. Uze ngo intambara niye ku giti cye. Aho ngaho birasobanutse. Birasobanutse. None unazaha wibye muri Kongo ngire ngo hari umuturage agirira akamaro. Ejo ndi abari kwigaragambya ngo nta mihanda bagira. Ntese iraniye mu Museveni iba muri Ituri. Ntabwo yakubaka iriya mihanda yose baba bavuga nimba intambara y'igihugu. Ntabwo bamenya ahijya. Ese ngo intambara ni Museveni ku giti cye na leta ya Kongo. Yego. Noneho Tshisekedi we kwa ko na simvuzi nanone ushaka kumbaza se kuki ataba Tshisekedi ntabe leta ya Kongo nuko Tshisekedi ibintu byose arimo ararwana nuko kugira ngo igihugu kigire sovereignty yego yavuze ngo amawe y'igihugu na igihugu wabonye ko nabantu bafite ibirombe ndividi ba Colonel Nanga nabandi bose yagiye bavanamo na ba Biserere na ba François Béya yagiye abaka ibirombe kugira ngo byitwe ibya leta urumva Tshisekedi we ntabwo avuga ngo ni Tshisekedi ahubwo ni leta Hago kuri Museveni we niyo Museveni gusa kuko nabasirikare bereza ntababwira. Umva rero nuko nge nyita ni intambara y'amabuye ihuza Museveni na leta ya Kongo. Birumvikana cyane. Akoze. Ejo twabonye FARDC yinziza urubyiruko rugera kuri 786 harimo abangavu 2026. Abo bose binjijwe baturutse muri teritwari zimaze igihe zigenzurwa na M23. Harimo rucuro yewe na Masisi zo muri no rukivu ibi nabibonye kuri Twitter y'umunyamakuru witwa Daniel Micombero umenyereye gutangaza amakuru kuri iyi ntambara kuri Twitter ndakeka nawe naraguhaye screenshot y'iyo Twitter kuko wari wambwiye ko utajya ukoresha Twitter yego ntabwo njya nyikoresha nayiretse ese wabibonye gute yego kuri Twitter ya ngiye wibihugu bira kuri abasirikare turi muri tension nk'izi z'intambara nakubwiye ko ari ikintu nishimira kuko binyereka ko ibyo nifuza bizajya plus ngiye ndashaka intambara y'akarere kose kugira ngo ibintu bisobanuke none impamvu ro fact sigomba kurokita muri bira bice cyane cyane Ituri no Kivu na Sud Kivu memo niri yakatanga niri yakatanga nyiri ya ntara nini cyane iri hariya nuko iyo havutse intambara yego umutwe wenda tuvuge nka M23 ukubura intwaro hariyo ubuke ko abakongomani basanzwe badatuye muri biriya bice ubundi bumva kiriya gice bagifata nk'aho kitari cya Kongo bivuze ngo nujya kuzana FARDC Kinshasa Kasai Maniema hiryo za Equateur ukabazana ukabashyira maho icya mbere cyo baraza sa conscience yego icya kabiri baraza iyo misozi
icyo bibaya ibiki byose batabimenyereye noneho imitwe ibaracu kwimyobo ifite ahantu yitsimba n'iki byose usange intambara ihimira batsinda yego noneho rero ubwo kiseke dumusa azajya kurokirita kugira ngo ntihagira undi mutwe wongera kugaruka ubu intwaro bazasanga bafite abana bo bavuka muri ibyo bice barwana avec conscience bazi yawe mashyamba bazi biki nyamamvu barubaro kwita massive mahariya noneho kurokritara na menace kuri M23 kuko nimba ushaka kubarikaniza ushaka ko ngo ahantu nyine ngo hagira umutekano noneho uhakagira umuntu kabone umuntu emarazo bwa rukitama abantu bazakukurwanya urumva ni ikibazo so ku bwangiro ni mpamvu nemeza ko kongo igomba kurokritara abantu benshi cyane ejo twabonye ikindi birerekana bya ndi byitwa gufata ahantu yego nuko nyine bundi aba muvuga ngo no gufata ariko aba invasion occupation iyo hantu hakoze invasion nta wundi muntu ushobora kuza ngo akore ibi ngo arukita abantu ngo agire gute yego ariko iyo wakoze occupation uvuga ngo nange ni hano mbasha kujya ahandi nsinagerayo none aho washa kujya ntabwo bize ngo ni wowe uhari gusa hari nundi niyo mpamvu arukita akagira gute n'ibiki byose nuko ngo ukore yeah ejo twabonye president Tshisekedi yakira intumwa ziturutse muri Angola ziyobowe na ministri w'ububanyi n'amahanga wa Angola zizanye ubutumwa bwa perezida Lorenzo ese urakeka ubwo butumwa bwabo burimo iki nk'umuntu ukurikiranira hafi biri kubera hano mu karere ikintu cya mbere ugomba kumenya nuko Lorenzo ntago ashaka kubwira ibintu Tshisekedi bishyigikire mu Ventura no kuvuga ngo baziranumwa zishaka kuzana ubutumwa bwa Blinken yego ko Blinken ashaka kuba ari ibintu yavuye muri Angola yemeye ko Amerika tuzi impande ya Kongo. Noneho kwa ko Tshisekedi we yari umuntu ufite akarindi babonye uburyo makoro yaje akamutuka. Yego. Nta muntu wa nta abantu babazungu bashaka kongera kuza bamutesha umutwe. Niyo mvuba banyura kuri Lorenzo akahita basubirayo. Kanyamara Blinken yaraje muri murangura ku bintu bya Tshisekedi. Yego. Ariko babonye ko ari umuntu ufite umujinya ugimbera akagutuka iki byose. Aho ati nta muntu wakongera gusaba nkuko makoro yasebye. Ntako wenda Lorenzo w'umunyuzeho kwa ko n'abanyamerika hari uturobi bari kumuha muri Robito. Iki byo bashaka kuganira iki. None unyu mukabihereza Tshisekedi. Noneho Lorenzo ubu ngubu asa nkaho umurimo MP yari ifite kuri Kongo wagabanutse, umuzigo wagabanutse. Kuko Kongo yaje kugira leta none uyirwanirira. Yego. Izi kurengera sovereignty yayo ishobora kujya mu ntambara idakeneye finance z'ibindi bihugu. Icyo gihe MPR bikugenda iboka kuko nayo yari ifite ikiraka cyo kurengera Kongo mu kavu nyine kwa ba Museveni. Yeah. Ubu rero ibiri kugenda bigabanuka kuko Tshisekedi byinshi yabyikorera. Ura Lorenzo waradamaraye. Hari amakuru ari gucaracara avuga ko Perezida Tshisekedi ari gushaka uburyo yaganiramo na M23. Ngo nyuma y'uko ubona ko ingabo yazanye za SADC yewe na FARDC byananiwe gutsinsura M23 aho iherereye ese ibi nibyo koko birashoboka Tshisekedi ntabwo ashobora kwemera ikintu bita imishyikirano yabivuze kuva kera kugeza n'ubu yego noneho iyo urebye ahantu yari kubyemera wenda ni kera igihe hari hari le force de frappe za M23 ziteye ubwoba kuko burya kurakora M23 agendaga yokipayinga uduce yego niro ezirita z'ibintu Tshisekedi yarakora yarasize imbaraga muri diplomacy azishyira muri propaganda kugira ngo abanze basige muri zo revo ebyiri none nyuma zagaruke kuri tirahashyira izindi imbaraga nyinshi yego none uko kunera ahuze niko gufata uduce kuko kuko M23 none yarishyize imbaraga nyinshi kuri tire Burikanya ahantu hose yarafata ariko nayo ugasanga diplomacy wapi na propaganda wapi so ari uko bimeze yego noneho Tshisekedi namara gutsinda diplomasi na propaganda M23 diplomasi nakubwiye ko bitashoboka kuko abayifasha ntabwo babyemera ngo bayikore diplomasi no muri propaganda ntabwo ufite resulti zahigika leta ya Kongo no kuri front line Tshisekedi nahindukira akashyira imbaraga nyinshi ntabwo uri mu murusha ibyo bintu kuko ntumurusha lobby nta nubwo umurusha minisha nta nubwo umurusha kwa ko yanagutsinze muri diplomasi hari ibihugu byaza kumutabara for free birumvikana so rero ubu ngubu niko bimeze ntago M23 ifite le rapport de forces za Tshisekedi aza mu biganiro cyakora ahantu byashoboka kereka uvuze ati ngiye ti yafashe Goma yafashe Bukavu
aho hari abantu babwiye Kisekedi ati nyamara ushaka akomeye ibiganiro yego ariko mu gihe utafashereza uti zifatika ntabwo Kisekedi ashaka kuza mu biganiro ubu nta rwose intambara ubundi asa nkaho yayitsinze byararangiye none ubwo ko twabonye abibwira aba diplomate aganira n'aba diplomate ndetse ya no muri no muri ya nama yagiranye n'aba diplomate yavuze ati twegwe ntabwo dukeneye negotiation Jaise binzana kwibaze ese ubundi Kongo ifite za ambassade zingahe hariya ubundi Kongo iri mu bihugu bifite ambassade nyinshi muri Afrika ko zigera nko mu ijana yego noneho Egypt burya nizikuriye ifite hafi ambassade 200 noneho mbona ambassade nyine nibindi biryango babikorera aho ngaho by'abazungu biteza akaruru noneho Nigeria nayo ifite ambassade menshi hagakurikiraho South Africa noneho Kisekedi na akaza Nuko bari muri bane ba mbere. Yeah. Ubwo Egypt yo mu buryo bwa gisirikare bimeze gute? Egypt si yo mpamvu yabifite ambassade nyinshi kubifite n'igisirikare gikomeye. Burya Egypt kugira igisirikare gikomeye yego iragifite. Ariko ubu ngubu turebye budget militaire. Bari abantu iyo bakabije bakoresha miliyari 10 z'amadolari. Yego. Oru nureba Kisekedi we arimo arakoresha miliyari hafi 15. Z'amadolari. No kuvuga ko Kongo iyo uyihaye umutuzo nk'u Egypt yahoranye. Yego. Nebe Egypt imyaka imaze yubaka. Nta muntu iteza akavuye. None urebe Kongo yo imaze imyaka 5 yiyubaka. Yego. Kubwa Kisekedi gusa. Araje afata budget militaire ayinganisha gutya. Ngaye baze iyo Museveni amuha amahoro kuva kera. Abageze. Tuba tubona ibindi. None impamvu ubona Amerika ibishaka Kongo ipfa. Nuko bazi l'immensité mu bintu bigiye bitandukanye ko uyihaye amahoro. Ishobora no kugera muri centre géopolitique. Donc nous avons vu ngo Kongo yarapfuye ngo yumva imenaho za menace. Uwo muntu buryo uje umwegera azakubwira ukuri kwa capacité ya Kongo. Yego. Wabakuze. Kavuga ati byiza yarapfuye. Eh. Noneho bamuhaye amahoro. Ya takoresha izo mekanizme zose na Amerika ikamuha amahoro n'iki byose kahita zamuka. Yego. Ke President Kisekedi ejo twumvise asaba Africa Union yewe na UN n'indi miryango ko bafatira sanction M23 ndetse n'igihugu gituranye. Kubera iki Kisekedi yaba ari gusaba ibi bintu muri iki gihe? Nibyo twita rapport de force. Nuvuga ngo Kisekedi ubundi nicyo kintu kiri gutungura n'abantu n'abazungu meme. Ubundi urebye ababirigi ukora abafaransa n'abanyamerika. Yego. Ntago bari bazi ko Kongo yagiye mu president proposal projet. Ubundi ntago bashaka Kongo imeze gutyo. Yego. Bashaka Kongo hari umu president w'icyuka donc Kabila tazi geopolitique tazi etanasiyo. Noneho harakajya hazi ibindi bihugu Kongo ari nk'ikibuga cyo kwiba ibintu nk'ibyo. Ariko none umunsi hagize umu president uvuga ati igihugu ni cyacu n'amabuye na yacu na tetware ni yacu agatangira gakoresha ubushobozi bwa Kongo azajya ahita yemereje muri espace geopolitique Kisekedi no rwo rugenda arimo none uko agenda azamuka muri espace geopolitique ufite rezo tushaka gupropose ibintu uko kuna kugenda propose rero ngo sanction n'ibiki byose nuko ari ubushobozi amaze kugira yego gukorega Amerika yibwira ibintu hari rapport de force wayeretse uyibwira ati n'ubyangano harabibingire rero uko kuzamuka kwa Putin na Chine bashaka guhangana na Amerika Kisekedi arabiprofita kabwira Biden ati n'ubyangano ubwo ndakorana n'abarusiya kandi Biden agakora isika nayo sikavuga ati nibakorana koko Putin araza muri center icyo gihe ahita yemera iby'umusaba none mu Ventura abasabiri bihano ntabwo ari biringo biringoma nta ruganda afite nta banki afite n'isundura mu sanctions zimumarisha iki abavuga Museve none Museve nubwo bafite nuko uko kuntu Kisekedi agenda azamuka propose ibintu ashobora no gupropose urukiko ashobora no gupropose kuva ku butegetsi ibyo bintu yabyumvisha umutwe uramurya ngende uko kugira ngo leta ko ngigume mu kavuyo ntizabona umwanya wo gukora za projet kuko Kisekedi n'umuheza mu ntambara arahora arakora diplomasi kuri iyo ntambara akore propaganda kuri iyo ntambara usange na emergence yindi yo gutegeka ibihugu arimo arayibakirwa yego niyo mpamvu Museveni ahora suka UPDF ayisuka
ukomoje ku kantu nabonye itangazo rivuga ko hari abasirikare ba UPDF bambutse bajya muri DRC banyuze ku mupaka wa Kitagoma bivugwa ko bari bagiye gufasha M23 byavuzwe n'urubyiruko hariya muri rukuriye abakuriye urubyiruko hariya muri rucuru ese ibyo bisobanuye iki muri iyi ntambara Museveni niwe M23 ni UPDF ego niyo mvura n'umugwe ati azaguma basuke twuko icyambe cyo nta mudepite umubaza ngo bagiye nta muntu umubaza imirambo ashaka yanahitayo nakigabikira nta muntu umubaza ngo military ngo iki nta musirikana bwo buvuga hariye azaguma abasukeyo kugira ngo kisekedi ntazabona umwanya wo kumukura ku butegetsi yego cyangwa propose inkiko azaguma abasukeyo rero ni Museveni noneho impamvu kisekeda atemera ibiganiro ni iki nuko ibaze UPDF ni M23 ngo mujye mu biganiro wagana n'amahanga ku mutungo wawe kuko Museveni nta kindi yaza proposa ngo niraniye umuya ituri ngo ibiye kuko niyo bibakiye geopolitique none urashanga kuyifata urumva yahita akora icyo bita shoot libre yahita manuka nk'igiti collapse ubundi ya Museveni ntabwo yashobora no guhemba n'igisirikare adafite Congo ntishoboka kuko uzarebe abafite abasirikare barengeje ekonomi y'igihugu ekonomi y'igihugu utabasha gutunga kandi akaguma akangasha none ntabwo yashobora no guhemba none se ubona kubaka imihanda bitaranamunaniye se abantu biturage n'ibigo bateramo insina ngo mu binogo biri mu muhanda doku adafite Congo ntabwo yashobora no guhemba ntabwo igihugu cyaranika kwa kundi ubona ipoto iguye niko ubugande bwahita bugwa n'uguhananuka ngo po none rero ibaze kugana n'umurego wati ngo irani umuyi igihugu ngo yimuhe ngo koruta igihugu ngo yimuhe wowe wajya muri ibyo bintu kerekere nema fiseke dia vuzeti kuri territoire yacu ntabwo twanegosiya n'umuntu ngo aryeho naka noneho iyi ntambara mu Ventura yigire ndende umbwire ngo ni economy yazakora businga imbere imbere ni ya kiseke cyane ni ya Uganda oya ni ya Uganda Uganda urebe ibazo urebe ibazo Uganda bya MFF ifite numva ngo na Saudi Bank ngizongera kuba amadeni ngo by'abatinganyi ubundi yabaritse abatinganyi batwaye iki biyo no bamena sababu bene burya amahanga babibona yego noneho umbwire ngo iyo economy ngo iza sekedi burashaka nina yagira nkuko Biden ashaka gufata ya Ukraine akayigira ndende na sekedi ashaka yagira ndende akavuga ati ngiye mfite economy iza covering wowe turebe ukuntu bizayitsindwa economically byabiragoya byose noneho kisekedi ubu ngubu agiye kumena facts by'ibihumbi 50 hari muri no runaside kivu ibihumbi 50 ni umubare mwinshi Evariste nawe byanga ukunda azaye guma mene yaba umbwire ngo abantu bayigize ndende wazabashobora birakomeye birakomeye ntabwo bisanzwe Tanzania nayo yumvishe ko suru havuga ati dutabare ubwo nawe yajya hoza y'abantu urumva rindi muntu wazatsinga intambara mbere ni cyagihugu gifite ekonomi nyine ntoya urumva ugereranyije Uganda na Congo urumvikana ko Congo yaje ubundi Museveni yemere ko Congo ari abakongo mani none yegera Amerika yibwiye ati namwe dore Putin namwe aba yabanani namwe ari byo mutamubasha ntanje munange sikida arimo arananira ntaba babwire ba Biden umubwiye ati nawe ko Putin arimo arakunanira ntago yabibona ariko icyo gihe byaba bifite waba ufite rezulti zindi uri muri Seven ikibazo ariko ati Biden wahita avuga ati za nkiko zisohoke ubwo none urumva muteye umujinya wa Putin urabuzuye nawe umweretse ko imbaraga bamenye kuri Museveni kugira ngo abashe kuyobora Uganda propaganda bamukoreye lobby bamenye iki byose reba abantu byabaye ngombwa ko banasenye URSS kugira ngo kano karere Amerika igafate imbaraga bakoze muri ibyo bintu bagasenye gusirave kugira ngo abashe gukonsolida kano karere bagashyiraho umuntu none yaranabatengushye ni hari n'ibintu atakoze ibaze rero uje babwira ngo na Putin namwe ari kubananira nako bakurahiva kurara bagucijose amasezerano kisekedi yagiranye na Chine mu bijyanye no gucukura amabuye y'agaciro ubu ngubu muri Congo biravugwa ko nibura yabashije kugaruza 10 billion USD biliyoni 10 z'amadolari ibyo biravugwa n'iminyamakuru bitandukanye byo muri Kinshasa ese kwaba ari ugusobanuka kwa Congo politike ya gisekedi ku mabuye urumva iri gutanga umusaruro
ubundi rwose Kongo yarabuze mu president uvuga ati amabuye yacu na yacu. Nuvuga ngo Chine ntabwo ruvuga ko mu byukuri yibamabuye kuri leta yo hejuru ariko nayo irabiyumva nyine uyu muntu yarangaye niyo muntu akugira nawe urabyumva. Rero Chine nubwo kubwa Kabila nubundi yaguraga amabuye ariko kwa ko Kabila yari icyuka numva nawe ushaka kurya icyombe kimwe gusa nyine ntubigaragaze nka ba Biden. Yego noneho Kisekeda rero aje yarazi neza ko na Chine hari akantu yibaho. Impamvu ubonye yese ajya yuvuba avuga ati burya reforme yahindutse mu mabuye byahindutse kwa ko na usanga ugura menshi tureka dukora izindi za reforme zozo z'ibyo bintu urumva yese agaguzamo miliyari 10 none se ubwo nyine ngiye cyo abantu bavuga ngo Kisekeda ngo ntago ashoboye riba nk'ayo mafaranga abagarusha ni menshi nese urajya ngo haze umupresida wicecekira amabuye akayibwa akabyihorera. Nimavugiye nakubwiye ni Kongo igize ba Kisekedi batanu neza rwose yaba imeze nka Amerika kuko Amerika ntirusha Kongo resources yego ntirusha position geographique nta nundi nta n'ikintu nayirusha ku baturage burasi irusha abaturage wenda abaturage wenda Amerika iri kugera hafi miliyoni 400 Kongo ifite miliyoni 120 ariko Kongo icyo nica kuba nuko yajya muri centre géopolitique Kongo yagera mu rwego ko ifite resulti. Ubwo muri make iyi politique ya Kisekedi. Oya ni nziza cyane dukeneye ba president wa Afrika buri mu president wa Afrika avuze ati umutungo w'igihugu n'uw'igihugu. Bivuze ngo umuzungu yabura umuntu akoresha yiba umutungo wa Afrika. Uko kuri Kisekedi yagaruje n'abandi niko bajya babigenza ugasanga ibintu bigarukiye Afrika. Ejo hashize Perezida Kisekedi ari kumwe n'abadiplomate yavuze ko nta negotiation yakeneye n'igihugu cyo mu karere. Ese kuki Kisekedi yitwara gutya kumva ko adakeneye ibiganiro gushyikirana n'ibindi bihugu? Mbono kuvuga ngo rega nirebye ku ikarita ya Afrika ukareba Kongo uhita ubona ko Kongo igize umuperezida muzima ego nta muntu wazongera kumutegeka. Ibyo bihugu bizengurutse Kongo uhita ubona ko amahirwe bisigaranye ari ukujya guhiga amasoko interne kujya gucinya inkoro interne. Rero Kisekedi ubu ngubu yemerewe kuvuga ko nta muntu akeneye muri negotiation nta n'umuntu akeneye kugira ngo abeho arabyemerewe kuko nyine nuzari n'ikarite ahita ibikwereka ko nta muntu akeneye yego usibye no kuba yabivuze. Rero ibyo avuga nge ndabyemera nta gihugu akeneye kunegosiya nacyo kugira ngo Kongo ibeho ntacyo. Muri make ubu ngubu Kongo ubushobozi ifite yakwiye kubukoresha. Ya Kongo burishobora kukwizora muri sisiteme y'ibintu byose bifuza. Ufite yarayine bakavuga ngo ntabwo uzaci wacu yahitigwa mu maso. Ifunze imipaka babantu babambuka ngo bagiye guhigutuza muri Kongo ariko wareba abakongomani baza aho ukababura. Urumva Kongo ibikenewe cyane. Yego amasoko hariya amabanki biki byose ibintu biri hariya. Uwo muntu avuze ati nta muntu nkeneye kugira ngo mbeho ntabwo abyemerewe kufite ubushobozi nuko rero mu biganiro dukunze kugirana ukunze kutubwira ko Uburundi bwiteguye intambara neza cyane yewe bwageze no muri position. None umunsi wejo washize twabonye mu nama y'abaminisitiri ministri w'ingabo w'u Burundi avuga ko biteguye intambara yashozwa n'igihugu gituranye. Ese mwabivuganye kuba wabitubwiye mbere biba bimeze gute? Ngira ngo ubundi bintu nzajya nkubwira wowe ujye ubifata nk'ukuri noneho nyuma mbaze imenyetso kandi nakubwiye ko ibimenyetso abantu bazaba bivuga niba nabo twavugaga. Rero njyewe maze gukurikira disikuru z'abayobozi b'u Burundi nkabanza u Burundi abashaka kubusenya nibande nkabanza u Burundi ngo bwiyubaka gute bwidefanda gute njyewe mbanza gukora za projection z'ibintu bishobora kuzaba cyangwa kuzavugwa noneho nkakureka ukampinga ukanyita igicucu ukagira gute ariko ngiye hari iminsi mba nzi neza ko nzaguha ibimenyetso. Yego ubwo rero ministri wa defense w'u Burundi yakubwiye ibyo nsanzwe nkubwiye navuze ati intambara turayiteguye. Yego kandi koko barayiteguye. Eh kuko
nime mu n'intambara ya karano babazi ko ndimo ndakina ngo ngiye mba ndimo ndayibona ibihari mba ndikuyibona duko zarize uti ndimo ndazibona muri espace je politique ko biba biri kugenda mba ndikuyibona intambara ya karira hari ntago ari mikino arabahita bavuga ati se kuvuga ko ira hari weho udahunga ntago ushaka kuyigwamo burya ngewe rero ntago nireba gutya ubumbona ngewe ndeba gusobanuka ku ibintu ntago ngiye ntago burya abanyafrika ikintu cyatwishye no guharanira inda yawe gusa ntago reba icyo twita itanasiyo ntago reba hazaza nge rero iyo mvuga ngo duke inamba yake yo guhindura ibintu ntago ruvuga ngo nange nishaje zampitanye ariko ndeba ngo izakemura iki noneho akare kagende gute yego nibyo nge mba ndeba ntago mba ndeba ngo nzabigwa ese ubundi ni iki ki abarundi ni iki nihe bakura icyizere cyo kumva kubatsinda intambara bariteguye bono kuvuga ngo umuntu ushaka kujya mu ntambara agomba kuba afite ibintu bitatu agomba kuba afite finance y'iyo ntambara agomba kuba afite ammunition agomba kuba afite reserve force kuko iyi ntambara itangiye babandi mubona mu uniform umunsi ku munsi ntago bakenerwa cyane akenshi n'ijya barasizemo n'abantu ngo ba cadete bahora mu biro gusa batazi n'urugamba ariko reserve force ahida hari ijya abantu bahoze ku rugamba kera gutyo kwa no ekature reserve force y'u Burundi nare gusobanuriye imbonera kure hari rwose buri muntu hari afasha gufata imbunda akajya ku rugamba bashaka kumubiza imbonera kure miliyoni ebyiri umunsi umwe mu Burundi terimo noneho urebe SADC yose yuzuye urubyiruko rw'abarundi burya ruramuvinga muri SADC kuko bashaka baba ariyo benshi bahita bazamuka noneho urebe intwaro intwaro eva ist afite intern ntumve ko arizo intwaro zonyine abarundi bafite yego fact de se intwaro zabo abarundi bazikoresha Tanzania intwaro zayo abarundi bazikoresha nizo Putin yabaye ejo ndi nizo yabasanzwe bafite kuko nkuru nziza nawe yagiye aguraga intwaro ziterwa mu Rusiya umva intwaro nta kibazo none no finance yego iyi ntambara ubundi umuntu wayitangiza ni kisekedi eva ist wari muri neighborhood we nuko anyuza magakura silancese zo kwitangiza ariko ndi ntago yayitangiza sikezwe tseke ndi mugomba gutangiza intambara ya kare kose finance rero yavo hano kongo ifite amafaranga y'intambara rwose ntago yabuze so noneho urebe bana ibaho dubayiza mutanzi na itiza kurande rw'abarundi me mu burya na Kenya nayo mu kugaruka kwa nkunzi zabigize mu ruhare bivuze ngo ishaka uko sendede kwibona kuri iguma urya Kenya tayakoza akazi nayo mu kugaruka kwa nkuru nziza nawe urumva hari akantu yafasha mu Burundi so abarundi bo bafite neighborhood muri ibyo bintu ariko se ubundi kuki muri aka karere abaperezida badashobora kwicara ngo baganire ku bibazo bihari akarere gatungana erega kano karere impamvu kadashobora gutungana ku neza nuko kagenda kuri politika y'amoko noneho habaye ikibazo cy'uko amatibe muri kano kare ari transfrontalier ubusanga ari tribiri mu gihugu kimwe hino mu yindi bisa neza ukabonira no hakurya none iyo yafashe ubutegetsi mu gihugu kimwe baranira ko handi bani babo bari nabo bafata ubutegetsi dogo kumva ko uri yo hariya musana wa ayobora aho hantu bivuze ngo leta iriyo nimba atari ko yabigenje urayitesha umutwe kugira ngo ya tibi yaba ariyo iyobora umva ako akare nyine umva akavuka kamere gaturukaho kwivanga muri politike z'indi bihugu none ibihugu byo muri kano kare ntago bizi imipaka yabyo ngo bigarukirahe ubusanga umuntu atabasha kubahiza imipaka yavuga ati ngarukira abasirikare ntago bazabarenga aha ntago bazakumva no hirya yabajyana we n'ibiki byose donc bya bivuga ngo hari ahacu byanda ababirigi bakase ngo hari ahacu noneho urebere no mu mabuye ntabwo ushaka kwemera ko amabuye y'igihugu cy'abandi ari ay'abandi atari ayawe rero intambara ziba ziri mwaho ngaho nuko biba bimeze ubu ntabwo babasha guhura neza ntabwo biganiro byashoboka ntabwo byakunda niyo mpamvu ngiye mvuga ni intambara niyo yakemura ibyo bintu byose ubona byanze gusobanuka yego ntabwo biba byoroshye ubwo nta kundi iyo turebye kuri liste y'uko ibihugu bihagaze mu butunzi ndavuga ubukungu tubona u Burundi ari bwo bukenye ku isi
ese nibajya mu ntambara noneho ntibizahuhukira noneho ntibizaba bibi kurusha ariko yimbwira ngo urundi burakenye ninde ubahahira Jewe nabuze nabuze igihugu gihahira abarundi ni iki kuri lista ariko nyine barakenye nta kundi nubwo barya mbona ukuvuga ngo umuntu azavuga ko abarundi bakenye yumbwira ati mbwira ikintu ufite badafite azajya kibura noneho abarundi bagaragaje ko bashobora kwitunga badafite inkunga za Amerika kuko bari bafatiwe sanctions za 2025 hano mu kare y'igihugu bafatira sanctions nk'izo bafatiye Burundi leta ikayita isenyuka urebe na Kisekedi ubwe wenyine abantu bari gutinya sanctions yafata ibaza Amerika izifaye ari izifashe ntaho kumenera ubufite babisaba icyo gihe ufite abaneighbors base so umuntu Amerika yafatiye sanctions yakagoma kabaho nta kintu atakwihanganira kwise uko uyu muhanda tugendamo ni uwabo wa ikuno yego none baragufurapye bakujugunya ibisanzwe bagize ute kujya ngo uve muri system upfe kwa uragumura resista ubwo ari ikintu utakwihangana in terms of kubaho usanzwe witunze so rero abarundi ndonko nanakuretse na finance ya na leta y'urundi shano kudatanga ni gice cyata kuko intambara yavuka hagati y'urundi n'icyo gihugu Kisekedi we yaba ikeneye cyane sho kwita yigiriye So rero noneho babantu bavuga ngo abarundi barakinyiwe ku liste n'iki byose bakora liste urundi bakabugira ubwa nyuma ko bukenya noneho bakora ku liste y'ibihugu byishimye urundi ni bo ubwa nyuma urundi umukene yakaba ari umuntu babaye ku isi kubera kwitariye nimba batarya bahora basinziriye batagira bate bivuze ngo niwo muntu wakaba arakaye ku isi none aza mu bishimi urumva kandi abantu bakurizo urwo rutonde ni abantu babwe ni wa mukene wanyuzwe n'ibyo afite ngira ngo so rero ni kuvuga ngo bababeshya kwa aho ni uto bafatira uvuze ngo mu bijyanye na happiness baba ari abanyu yego biravugwa ko abarundi bashyize abasirikare benshi ku mupaka n'igihugu gituranye ndetse bahashyira n'ibikoresho byinshi cyane bya gisirikare ubwo ntibaba barumvise ubusabe bwawe ya ni ukuvuga ngo abarundi ku kintu bitarisika na ICC ngenda bazi rero narabonaga neza ko bazabahashyira ubundi nuvuga ngo ubundi buri metero byibura 50 akaba hari position militaire ku mupaka usibye wa Tanzania wenda kuko Tanzania sende de na CCM ni shaka rimwe nta watera undi ahandi hose bakabashyira izo position militaire rero nibyo bakoze kandi nabonye ngo basizana munition ziteye ubwoba ngo bivuze ko bumvishe ubusabe bwa ubushize ubusabe bwanjye barabwumvishe ko nari nabisabye ko Tanzania ahandi bahamye abandi bashyira amakabitera ahagije nyamara urimo umupfumu cyangwa umuhanuzi noneho reka dusimbukire kuri le contre offensive tubwire ibyasohotse mu ntambara ya Ukraine kuko abakunzi bacu baba babikeneye cyane mbo muri Ukraine ho amadrone akomeje guhanuka ari menshi kuko Putin nta yandi mahitamo afite burya Putin kwa ko abadage bafashe ikintu bashyiramo ama ya defense system menshi cyane rero kugira ngo izo drone zifunctione ni uko wahoreza nyinshi none iyo woreje nyinshi za ya defense system ziba busy zimira mwe ako harabasha kugera ubwo byasaba koreza menshi yego ko nureza make yose barayamira ntage nimwe gera ku butaka yego ariko kwa ko Iran yamuha ku bwinshi ashaka kuba wenda ni harimo anabiransa cyane Ikeni igiye kwakira intwaro mu cyiciro cya mbere baguze muri Boeing ni cyari kompanyi y'Amerika gikora za roketi n'ibiki byose donc bakibona none ibi bombe bazanye ni bombe shaka kugenda ibirometero 145 ku isaha noneho Zelensky yabisabye kugira ngo ofete yabiguze ibyo yabiguze kugira ngo yongeye cyo twita air strikes mu Burusiya ajya abasha gupenetrating ajya abasha nyine air strike n'uvuga ngo ibitero byo mu kirere kohereza bya precision strike agende abombaride ahantu akoresheje za drone yego cyangwa se n'ibindi bisasa
Hongiriya rwose iri kuvuga ati ya mafaranga twajyaga twopoza kuko hari lobby European Union ishaka guha Zelensky pima biliyoni 50. Rero Hungary yajyaga yopoza ariko yatangiye kuvuga tumenyetse ubu ati twaje gusaza imigere ngo tube ko European Union hari ibintu yaturekurira byacu yafashe. Kandi banasabye Zelensky ko abahongiriya ba muri Ukraine bagira nabo uburenganzira. Kuko ngo hari utuntu leta ya Ukraine itagiye ibanozaho neza. Anthony Blinken yavuze ko abarepublike ni bagomba kwinangira ntibasinye lobby ya billion 631 bagomba guha Zelensky ko ibintu byose bizajya mu cyo twita jeopardy. Ngo ngo urugamba ikirimo kucyo kwemerija n'iki byose byo bizambe ngo jeopardy ngo bikagwa mu mazi mbega bikagwa mu mazi kandi koko nibyo nibatayohereza Zelensky ari ibintu byinshi atazashobora. Ariko nyine basaheza nabwiye ku inteko ari nk'iyi Bugande nta ntago function. Ukuriyo tani rwose arimo aragenda akumvenka abayobozi akumvense Blinken akumvenka ministri w'ingabo wa Amerika n'abandi bantu bagize National Security Amerika rwose kugira ngo ntibazaterana ikirene muri intambara agume bohoreza intwaro nyinshi ndetse ari bunahure n'abantu bagize Sena. Amerika uyu mwaka na ku mwaka ushize yacuruza intwaro za miliyari 338. Rero impamvu yabaye menshi hari ibihugu byinshi biha Zelensky amafaranga bajya kugura intwaro akabigura muri Amerika. Urumva ni isoko ry'intwaro. Abarusiya bo bagurishije intwaro za miliyari 11. Urumva ibihugu biratandukanye. Noneho ngo intwaro nyinshi Amerika yacuruze n'ibyandi bita ngo ni Surface to air missile izi ngizi kisekedara zifite. Ndakeka niyo munyafurika uzifite wenyine. Macron yavuze ko European countries bagomba kuba ready yo kuguma bafasha Ukraine kurwana intambara ndende nubwo Amerika yava muri ibyo bintu. Urumva rero Amerika nubwo yango yagenda Macron n'abundi Macron n'Ubudage ashobora gufinansira intambara ikaraninga. Impamvu ari kuvuga ibyo nuko USA irashaka kwikindi kiraka cya Taiwan na Chine. Ndetse wabonye ko na Netanyahu byo kugwishira ni hasi birakomeje. Nuvuga ngo Amerika ishobora kwiha ibindi biraka ya Ukraine bakayirekera Abadage n'Abafaransa nabyo birashoboka. Abaprolise hari ibintu bari barimo bakwirakwiza yuko ngo Zelensky n'ukuriye ingabo za Ukraine bashwanye. Kuko ejo Zelensky yasabye uyu nguyu kuringa buko yegura kuko hari ibintu nyina amazi n'isa adakora neza. Noneho yanga kwegura ashaka wenda zikosora cyangwa se afite abantu bandi bantu bari kumujya mu matwi. Abaprovisi bahita bavuga ati intambara igiye kunanira nawe igiye kubananira iki byose dore Zelensky abasigaye bamunaniye iki byose. Ariko noneho abaprovisi ukuntu badafite fig tank ntabwo ubundi abajenerali ba Kenya aribo bakora structure z'intambara. Hari utani yohereje aba instructors baba dajya bafiniranda bakibose nabo bakora structures ari rugamba. Uyu wingu yuko ingabo za Ukraine hani kina bana kwa icyuka kira ndoko ni ndogo ni physical ari kundi nta nakina bakora ku buryo apfuye cyangwa se avuye mu nzira rugamba rwahungabana. Yego ndakeka ari byo rero twavuga twasangiza abakunzi bacu. Ubwo tusubire ejo. Murakoze tubibutse gukora subscribe, like, comment na share kugira ngo abadukurikiye bajye bamenya ibiganiro. Nimba ikiganiro wacyumvishe kikaba cyiza wikihererana, gerageza ugisangize abandi kigere kure kugira bigende neza. Turabashimiye, murakoze cyane. Banyarwanda, Abanyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, abari hanze y'igihugu, abari mu gihugu imbere ndetse no mu bihugu bidukikije, uyu munsi twabazaniye muganga uvura ibya Kinyarwanda akabavura indwara zose zananiranye. Indwara zose ikibazo cyose waba ufite hamagara muganga 0783 43 46 218. Uyu muganga arizewe, agaruza ibyibwe, ahereza abagore babuze urushako bagashaka, abagabo banywa inzoga bakazivaho, abakobwa babuze abagabo babona abagabo. Uyu muganga nta ndwara n'imwe atavura,
abashaka kujya mu mahanga, abacuruza mu gahomba, abafite ibibazo bitandukanye byo mu ngo zanyu mwese, muhamagare muganga 0783 43 86 218. Ni umuganga utajyunanirwa n'indwara nimwe ibaho yo ku isi. Ukeneye ubutunzi, ukeneye kugubwa neza mu rugo rwe, abagabo batesa abagore, abagore batesa abagabo, uyu muganga byose arabishoboye.